ariko uyu munsi amakuru adusumira nuko Bortopra Group uyu munsi yamaze kubona kwemererwa gufashwa nimwe mu mishinga ishamikiye kuri UN kugira ngo ibafashe muri za project mufite mbese zigere kuri za mpunzi mushoreye mushize imbere. So nk'umukuru wa Bortopra Group ndetse na televiziyo, kuko ni Bortopra ni big brand yego, hari abantu bazi Bortopra from zero, from scratch, from kubusa yego, kuva kubusa za mahanga yego, kuva kubusa oya kuva kubusa Bortopra kugeza kuva kubusa kuvitangiye kugeza uyu munsi. Uyu munsi ukaba wabonye finansema igiye kugufasha gushyira mu bikorwa za nzozi zawe na kwa kundi warushize rubanda imbere. Ubu noneho tu expecting iki muri Bortopra? Urakoze ijambo rya mbere. Burya abantu bakenye abantu babayeho ubuzima buri miserable, akintu gusaba bura ni ishuri kandi utanga ihishurirwa ninde ni data. Kandi nawe yaravuze ngo munsabe musabe muzahabwa. Matayo 7 musabe muzahabwa. Noneho mushake aho ni musabe ndi muhabwe mushake, it's the next level. Yeah, iri jambo ndi mukunda mushake muzabona. Yego ngo ni mushake ndi mubona. Knock knock. Reka mbashimire mukomeze gufata umwanya mwiza mudukurikirana muri mu biganiro runaka bitandukanye muri mudukurikirana kuri Sultan TV kuri Mike nge nibere ku mugwa mukuru Nairobi. Reka tubashimire nuko imfura ziri muri US ku migabane itandukanye ibuvira poleni n'amazi Uganda na Kivale ndabizi turi kumwe gatanu kuri gatanu. Reka mbashimire cyane. Kampala bimeze bite? Ubu ngubu tugiye kuzana station noneho yo kuvuga ngo duhe umwanya abantu bagutasha, nuko abantu bazajya bahamagara ati ndatasha mama uri Fort Portal aho ni muri Kampala. Nuko ni byinshi tuzageraho hano kuri Sultan TV. Ndabiyegereje rero ngo tubane namwe uyu munsi mu kiganiro nakiriye nuko Eric Rugambwa Bortopra. Aya cyane ni Eric Rugambwa Museveni ahubwo Museveni amakuru nameza nkaba yandi nawe turamahora murakomeye turaho no tangira ntasha cyangwa iyo programme ntasha. Aya tangira utasha we tuguhaye umwanya murakoze. Ndatasha bakunzi bose ba Bortopra TV ndetse na Sultan online TV. Yes, ariko munavuze ngo Sultan bakunzi bose ba Sultan uzumesha kubatandukanye n'abakunzi ba Sultan online TV cyane ngombwa umuntu atofauti isho Sultan ni umutware new brand. Ubwo nabo ku murongo hari n'abakunzi hari basukunzi ba Sultan online barije bakoresha bando kugira ngo batubone. Zacu umugani uzi ko hari umugani baza baca je ware warananye nagazamo ngo amata yabyaye ikivuguto. Yuko niko da gazancho umugani. Bero ndo barambwira ngo nta mata azabyara ikivuguto. Ariko ndavuga ati se amata si azava mu kivuguto. Amata ntagareza ava mu kivuguto. Nick. Mbere ko bakora ikivuguto. Yaba amata asanzwe. Hano bazabita ngo fresh, maziba yeah. Fresh. Yeah. Nyuma kaza kuva mu kivuguto. Umuntu navuze nyine barambwira ati aho ngo wa watambitse. Ariko ndavuga ati nano nanje gasimba natahe cyane. Banavuze ibintu bisobanuye. Nari ngiye kuvuga ati ko ndabona hano amata y'amavuta kubera ko ibintu soko mbiheruka nuko dusize siko zadusanga. Turi kujya kure ngo turiva mu bwiza tukaje mu bundi biremewe rwose. Tia paso no wa Bortopra tuguhaye ikaze hano tuganire. Museveni atandukanye gute na Bortopra? Bortopra ku muntu ushobora kumva Bortopra kumva Bortopra ku muntu uriko udukurikirana ubu ngubu mubwire in summary itandukaniro Bortopra niki? Museveni bamaze kumumenya kuko Museveni turi kumwe ntago ari se wa Kainegura CDF wa Uganda sibyo ntago ariwe turi kuvugana. Turi kumwe na Museveni Rugambwa w'abasita uvuka mu Marango ngo niwe turi kuganira nawe. Yego Bortopra niki muri highlight ya highlightinga mucamake. Yego urakoze cyane. Amazina nitwa Eric Rugambwa Museveni. Amazina yanjye y'ibyangombwa mfite yandi yo ku ruhande akataba ku byangombwa ama aka
dusiri no yego ariko singomba ko tuvuga hanyuma nkuko waruvuze ati protoplaniki mu chamake na kandi waru wabanje kuvuga nuko utagatsindagesha nate se protoplan mu 7 wenda bahuriye cyaje batandukanye he yego ariko wenda ni insobanuro cyo protoplan cyo umuntu ashobora kumva aho duhuriye cyangwa dutandukanye so protoplan ni ishirahamwe okay ngana yova mwana abantu twakuze tuza dutegera maradiyo mpuzamahanga ngo ishyira hamwe mpuzamakungu nishyira hamwe abo ngabo kera ko numva n'abantu bagiye ku masomo niba bakeneye kumenya ati nishyira hamwe ariko mu kihe cyiciro ariko umuturage umuntu usanzwe utaragiye ku masomo niba bata ntibazashyiramo ibintu byinshi ubwenge ibintu byose ntibazabishyiramo ubwenge bwinshi iyo umubwiye ngo nishyira hamwe gusa azahekera aho nasako nishyira hamwe ariko turebega barya wenda bagiye ku masomo bakeneye gufafanuriwa cyane ni organization reka mvuge mu aha Bortopra by the congratulations twayigaruye yayindi muduhaye turayibasubije ejo bundi twabonye Bortopra musana bari munsi mukuru ni naryo jambo naringiye kwikiriza yego Bortopra yatangiye mu 2016 hehe ya icicaro cayo ni hano i Nairobi ni naho yatangiriye sihi gitekerezo chaziye Bortopra ni torero kuko navuze ko ari organization ni torero ni organization so organization ni kanisa se ndabirahuye komeza ha muri 2016 mu kwezi kwa kabiri ku minsi 7 ariko igitekerezo cyari kimaze igihe ariko igihe cyose igitekerezo cyose kigira igihe ngo ni hirigi kugira imigani wacu ngo ni hirigi cyayo icyo gere nibwo yatangiye navuga ngo yatangiye ku mugaragaro ija abantu batangira kubona igiza nyuma rero uje muri twa tuje imyaka 8 okay mafoto yenda bagiye ubona abantu bakurikirana social media zitandukanye harimo na statut nawe ni party ya social media so aya mafoto mwabonye ko ari kwiziza imyaka 8 mutangi imasa imyaka 8 je ndumu mwemera mana karindwi ngo bivuga mu muzuru compression mu Faransa ni gute mu Kingereza ni compression no mwuzuru mu Faransa si sketch challenge abutse kamusari nico namenye imbere ya Kingereza ariko ni complete ari mu kitu complete kwa complet chance complete abumva ki Faransa na ho tennis aho hanyuma umunani mu Kingereza cyangwa se mu buryo buri biblique kumwemera mana bivuga new beginning new beginning nouveau commencement it's a new page itangiriro cyangwa se itangiriro rishya ni mwanzo mpya nuva uri mu myaka 8 imyaka 7 yarishize twinjije mu mwaka wa 8 twaravuze ati buryo ikindi cyuzura gutari ibintu mwaragiye muhura najo munyiramo so mukavuga ati aho tugeze uyu mwaka wa 8 ko turabona ko ibintu bigiye gukora kandi yenyine bitangiye busha yego bari bi mwe mutegura ni ibintu nibisha nyine bimeze gutyo so ni nari amafoto ni ntakindi yaravuze ku myaka 8 urugendo ni rurerure umaze imyaka 8 waratangiye uyu muhamagaro wawe yego so iyi organization yawe ni kintu cyari kije gufasha urubyiruko mu buryo uraza kutubwira ama projet ariko nk'impunzi uri ugenini mugani kiswahili icyaguteye pushi ya indi vuga ngo rekana nyikiro organization ikorera munsi ya UN kuko UN niyo nyiri mpunzi niwe ntaza bivuga niwe mubyeyi so tuhe byibuze from zero na challenge mwawe na muri mwaka 8 n'urugenzo rw'imyaka 8 harimo panda shuka ego ups and downs hari cyane downs nzo zari nyinshi ndabome ariko nazo zibari nyinshi hanyuma muri iyo myaka 8 rero intego nyamukuru yo gutangira Bortopra kwa rugira ngo twinspire cyangwa se uraza kumfasha kane wasomye cyane inspire ko nje nakunda kuvuga ikintu mu kinyamurenge mu mvugo ije ibangutse ariko ngashaka no kuko abadukurikira benshi ndakeka ko ari abanyamurenge ejo bundi nigeze gukomantinga akanto nimba arakabonye sinzi ari umuntu mwari muri kumwana mu kiganiro muvuga ijambo muri vuga mu Kingereza ndavuga ati nk'aba bantu mubwiye bacu uko barumvishije nyamwari mwavuze ngo
Haji kuko waza kwita gute mu Faransa. Ni me. Me. Eh. Tarindi tarindi zina. La me. Ewe. Yeah. Aiko okay nkunda ko iyo mvuze ijambo kwerako twagiye tuba mu mvugo za hanga nta kibazo nta kibazo ariko baza bumva so kwinspira ni ngo gushishimiza cyangwa gukangurira buri bintu koko gogera ku nzozi zabo bogera ku nzozi zabo yego batitaye ku bicatege ndetse na canga moto cyangwa se imbogamizi bahura nazo birashoboka birashoboka iyo niyo message yego nari mfite kubera iki nageza no muri Kenya ubuzima nti bwari bworoshe banza kuba Ede Maso se baza byita gute mu mvugo yacu uramfasha je ngunda gusobanura ko hari abantu benshi badukurikirana abakeshuru cyangwa se abantu bakiri abaje ariko batagize amahirwe yo gusoma Ede Maso ni umuntu ufasha abubaka je ni gana waza fasha abubaka uriya ni umuyobozi eh baza bamufasha aha Ede Maso cyangwa se umuyede umuyede baravuga ni ijambo abantu batire bakoresha barako kazi ariko nyine nabantu ne nasanze hano bambwiye uburyo ubuzima hano bukomeye akambwira ati hano ubuzima kubona kazi ni bibi nsanga abantu babaye abo bita hopeless nibo ntabyiringire ubona imirimo myiza bakaba batera imbere uko rero ndavuga ati yego nyine haragoye kandi nyine ko ndumva ihari namwe muri mwitoroshe ndavuga ati ariko lazima kuwe na mabadiliko lazima abe impinduka nuko pera kumva nisanze kwanza mu isi bampa irabanzaga nanjira nkaribisha kuba umwede masoro ntibyoroshe usukuza mu kigorofa ya gatatu wikoreye amabuye nzanse amabuye hano kwa amatafari bage niyo matafari niyo matafari na amabuye itafari kuri bari yoroshe kompare nibuye uko ari yuko ukazamuka etage ntuzi ya gatatu nzanse umuntu napakuru isi ikamye isi ishushe yari fite mifuka yuzuye ivuye ku ruganda ivuye ku ruganda igifushe nakubisaga agafuko ka mbere hano ku rutugu numva nka umupira naza ngende ku mupira utasigaranye n'umubiri so nagakora nakazi ntare nishimiye ariko nagomba kugakora kuko nta yindi option cyangwa se nta yandi mahitamo nari mfite ariko ndavuga ati nubwo abantu ibyo bambwiye ari ukubuzima bumeze nta mpamvu ndumva hangasi iwanje ni mapito ndavuga ati rero reka ntangire gahunda ntangira ngira icyo bita imyumvire cyangwa se principe amahame avuga ngo ushobora gukoresha icyo ufite kugira ngo ugere ku cyo ushaka kuko iyo mwagendanye n'abantu hari ibyo bagufasha iyo urushe bo gusubizamo intege iyo muri benshi mushobora gukora ikintu mu gihe gitoya mukamuka iyo mwagiye nko guhinga kera nakazandeba nkasarongo sarongo iyo muri mu murimo umurare guhinga uri wenyine kugira ngo uzamare muri mungana biragoye igikongo ariko iyo mwabaga muri benshi ku munsi mwataga igikongo cyose mwakima umoja ni ngufu nicyo nashakiraga ariko nanone njewe mvuga ko si ngombwa ko abantu bose bazumva kubera ko abantu bose ntibari mu muhamagaro umwe abantu bose baratandukanye ntibafite inu niyo mpamvu rero njye nzambwira abantu ngo umuntu ureke ibintu kubera ko ngo abantu ngo abo yabwiye batanu bane batanu batabyumvise ibintu nawe agahita avuga ati ibintu reka mbivemo ariko nawe aba yarabivuyemo nawe ahubwo ntari ibyo aba yari afite iyo agaza abwira ikintu gishuka ugomba guhakikisha ko ubonye abantu mujyana muri ya safari wababura ukaza ugenda ubashaka imbere imodoka yivuye kuri stage nziza igenda si ngombwa ngo yave hari izi yava yujuje yapake yujuje indi zirindi igera mu mugi kifite abikura mu ifite n'abandi igihe ikingenzi ni uko urugenzi tugera ku ntego y'urugenzi nuko rero bake bana narababu n'imyaka yose namaze mugana ntuze imyaka yose namaze muri uru rugenzi ndashaka ngo wibutse abantu muri iyo myaka 8 ibyo mwazanye bifasha abantu hanyuma rero Bortopla itangira kwa ruko inspira ndetse no kwempoweringa ko umuntu wese wari usa nk'acitse ibyiringiro wumva ko nta kintu yakora gituma atera imbere kubera ko wumva ko imirimo yose bagomba gukora ari fucking niyo twese dukunze kwita fucking job ya hano ni iragoye ukoresha imbaraga nyinshi ariko ugasanga amapato cyangwa se umusaruro hasi cyane wenda iza handi usanga bakora ibituzi tuvunanye ariko bakabona umusaruro
none ndabwira ati birashoboka ko umuntu wese ashobora gukora ikintu akunda kandi akakivamo. So nuvuga ngo rero twagiye dufasha abantu nyuma yo kubabwira kumva ko bishoboka, wa muntu yagaruye ibyinshi nyuma ko bishoboka, ariko niko kuvuga ati ndahera hino cyangwa ndabigenza gute. So twashyizeho programme yo kuba empowering. Empowering ni kubafasha none kubaha ubumenyi, ubushobozi mu buryo bw'ubumenyi. Twagiye twigisha abantu benshi bakora ibintu bya online, benshi cyane nabafashije abantu bakora warabigishije ku editing, wabigishije gufotora, abandi gucuranga, kugira abandi gucuranga ibintu nk'ibi. Ubwo yari urubyiruko warushakaga ngo ubigishe bave muri ya mirimo wari urimo nka mugirango nini ya yindi bakora. Yego, hari uzi ko ari akazi ukora utagakunda. Yego, kandi wenda utavuga ngo ndagakora iminsi igihe runaka, kanje wenda wakoze ubuyede maso cyangwa se ubuyede ufite target uvuga ati aka ndagakora amezi atatane, ariko niko ndashaka indi nzira ya exit. Hakaba umuntu gusaka amabahantu uvuga ati ndahanda kandi kazi naka. So urumva rero nifuzaga ko nubwo wabukora akazi si kabi, ariko ugagakora niba utakishimiye cyangwa ukishimiye ukagakora uvuga ngo ejo n'ejo bundi ni temporaire, ni akazi kari temporaire, ejo n'ejo bundi ntashobora kuja gukora akazi numva nakora nishimiye. So urumva rero wumvaga ko bishoboka, ariko geraho iyo kwari nko kuvuga ngo biragenda gute, kuko wari unabikomojeho cyane cyane dufasha urubyiruko, kuko abantu bakuze nkunze kuvuga ngo kera hari igihe bamwe abenshi igihe kiba cyarabarenganye abo ngabo ariko ntarayira cyarako ashaka kuba perezida hari imirimo hari utuzi n'imirimo runaka, ariko iyo twaza tubabwiraga abaje kubazoja gukoramo hari igihe abenshi wasangaga imyaka yabo yabaye, niyo mpamvu twafokasinzaga ko abakiri batoya. So urumva rero twagiye tubatoza kuba traininga muri amasomo agiye atandukanye, umuziki ndetse n'ibintu bya media, arimo gufata amashusho kuyatunganya, gusobanukirwa media uburyo ikora n'uburyo ishobora kwibyaza umusaruro ikakubeshaho. Twagiye dufasha abantu benshi bagiye batandukanye, abantu benshi batandukanye, kandi icyo byose twabikoze nta nkunga turi ntuvuga se gute muri bwa bushobozi nyine bwawe, ukarya ukaza niba ufite amafaranga $200 ukarya 50 150 ukavuga ati reka ndebe ico nayo uburyo nayakoresha kugira ngo ndebe ko gitekerezwa ima gutera imbere. So mu bushobozi umuntu aba afite ku giti cyiwe, ibikoresho byawe nimba ari byo mfite njeje nkoresha kugira ngo nkore imirimo yindi yanje binyishije amafaranga bifata none nkabijana gufasha gukora kugira bifasha abantu. So ni ibintu bibiri, hari gukora ikintu ufite iri project wenda ifite funding cyangwa se ufite inkunga, ico giye tuvunika cyane, hakaba no gukora gufasha abantu ariko ukoresha ibintu byawe, ubushobozi bwawe, ibikoresho byawe, ibintu byose ari wowe wigize. So no kuvuga ngo iyo proje uri kwikora ariko ntabwo ibi funded cyangwa se bifite inkunga yabigenewe. Yego, Borto Pro urakoze cyane. Ukibuvuga bavuze ko nyuma y'imyaka 8 bisobanura new beginning cyangwa se intangiriro nsha. Iyo page nshasha ifite imirimo myinshi itandukanye. Uyu munsi muri Borto Pro Group mufite imirimo itandukanye, mwigisha abantu ibijyanye na muzika, mukigisha abantu ubwo ni ugucuranga, ibijyanye na media, mukigisha abantu ku editinga, gutunganya amavideo ndetse no gufotora, gufata video ndetse no gufata amafoto. Ihinire mwikosi mwe ya media, media ariko media buriya nayo ni ngari, ariko reka tubivuge dutyo. Uyu munsi kuri Borto Pro Group niko kazi mufite, ariko uyu munsi amakuru adusumira nuko Borto Pro Group uyu munsi yamaze kubona kwemererwa gufashwa n'imwe mu mishinga ishamikiye kuri UN kugira ngo ibafashe muri za project mufite, mbese zigere kuri za mpunzi mushoreye mushizeho imbere. So nk'umukuru wa Borto Pro Group ndetse n'amateleviziyo, kuko ni Borto Pro ni big brand, yego, hari abantu bazi Borto Pro from zero, from scratch, from kubusa yego, kuva kubusa imvugo z'amahanga, yego, kuva kubusa, oya oya, kuva kubusa Borto Pro kaza kuva kubusa kuvitangiye kugeza uyu munsi. Uyu munsi ukaba wabonye financement igiye kugufasha gushyira mu bikorwa za nzozi zawe na kwa kundi warushize rubanda imbere. Ubu noneho tu expecting iki muri Borto Pro? Urakoze ijambo rya mbere, amakuru uvuze kurambaza ko iyo kurambaza cyangwa kurambaza nje kuravuga amakuru nkumva ni masha, ariko wenda nimba ari abatwifuriza ibyiza
barakabyara baragaheke kuko ntawanga umuntu umwifuriza ibyiza ariko ayo makuru naba inkunga yarabonetse umugani wa bino zava ngo mambo ikiiva tutapakua tuweke kwa sahani none iyo new beginning niki niki kiri muri new beginning isobanura ibintu byinshi but niki nihe nihe next page tugiye kubona next page no guhindura no gushifting urana zava ngo shift nimba mwari muri kuri wipwe niba muzamuka niba mwongera mu kapanda abantu bizi ibintu bya diagramme bazaberekana ati mu mwaka umwe twari vura ukona karongo karagi yakandi kaje gutya gutya urana izo ntuzo shift so new beginning harige mwevaliwa mukavuga ati myaka 7 urugenzi rwari rumeze gutya ibi nibi twabigezeho ahangani habaye intege nke so ningo kwevaliwa kwevaliwa none mukavuga ati kwisuzuma mukavuga ati none uyu mwaka tugiye kongera kuva kuri point de starting point aho twari turi none tugende gutya niyo new beginning ntabwo yavuze ngo wenda mwabonye amafaranga none yabonye biba ari sawa ahubwo bituma ya new beginning none yoroha bigatandukana na ya myaka 7 ariko mu by'ukuri new beginning ni cyo cyo bisobanura kuko na bibiliya yasobanuye umunani ko ari new beginning ntiyari ishingiye ko atana abantu babonye so yabivuze ngo no kwizina y'Imana sivuga ati mugiye gukora ibindi bintu mu buryo busha ariko muzukuri abo ngabo batwifuriza ayo mahirwe Imana ibaho umugisha so ayo mahirwe na sesekara bikaba ngombwa ko tuyatangariza abantu muzukuri byaraciyemo nkuko babitwifuriza tuzobibamenyesha tubabwire none nayo mahirwe uburyo abantu bazoya benefisi ariko gusa bavuze bashobora kuba hari nkaka bayita gute kabari nk'ikiyo babonye kubera ko hari tugenda dukora ama application atandukanye na organization zose zisanzwe za applying funding zigiye zitandukanye thank you hanyuma reka nta muntu twika inzu ngo ahishe umwotsi tuzabibona kandi congratulations man kandi turabigushimiye rwose congratulations iyi kubera ko twaplayinze kandi kahari cyo mumaze igihe mukora congratulations congratulations yawe ni nkaho ifite ubundi busobanuro ariko ni sava bortopo reka twerekeze kino kiganiro hano hantu ufite CBO CBO ubonye community based organization based organization sibyo ufite CBO yita ku mpunzi hano mu gihugu cya Kenya ifasha kwita ku buryo kwita ku bantu ifasha nayo igakorera munsi y'imishinga ikorera muri UN ubwo turavuga nka refugee point turavuga nka hayasi n'izindi IRC ni nyinshi zose zikorera muri UN nako nayo si UN tujye tubitandukanya zikorera muri HCR kuko UN ni United Nations. Bura wenda nanagufashije ntizi buryo gukorera munsi ni nkaburi nibo baba baragushiza ahubwo muba muri abapartners. Nabafatanyabikorwa. Nabafatanyabikorwa babo. Ushobora kuba ariko buri organization sibiriye iba yigenga. Iba yaratangiye ifite intego nibiki. Mwovugana gusa ati mukorana iki kintu niki ariko mufite izindi bindi byinshi mukorana. So wenda uvuze gukorera munsi so bivuze nkaho mumfa oda muzihabwa kuva hejuru mwe mugashira mu bikorwa so babakorana n'abafatanya bikorwa ariko nanangwa arafatanya bikorwa banyiri impunzi ni HCR sibyo niyo ndi impunzi ku isi yose ni ho commissariat pour les refugees ni high commission ya refugees so icyo nshaka kuvuga ni kingiki UN ikirangantego cyane n'amaboko aciyemwo garagara ko sindana byitegereje ni kandi iri ikavarinze abantu bari hano hagati UN cyangwa se HCR ubu munsi rakekwaho ku dividing cyangwa se kuva mu nshingano za nyamukuru uyu munsi ravuga ngo irafasha abantu ariko ntago ibafasha reka duhere muri East Africa impunzi zituye mu Rwanda ntago zihembwa amafaranga ashobora kuzibeshaho mu kwezi mu Bugande bahembwa umutwaro n'igice aho ni mu nkambi kandi umutwaro n'igice ubwo ni amafaranga ari nka 400 Kenya shilling ku munsi ku kwezi ayo ngayo nagomba kugutunga ukwezi ku muntu umwe cyangwa ku muntu w'umuryango w'abantu umuntu umwe buri muntu buri mutwe w'umuntu ubwo nimba muri babiri ubwo mubona 800 ayo ni amafaranga azabatunga ku kwezi ikindi tuje muri service mu mpunzi zo muri Uganda navuga inkambi zo muri Uganda zo zibarizwa kwa Prime Minister buri mpunzi buri nkambi ibifite uwo bita commandant uwo commandant afite mandate yo kuhagararira iyo nkamba aho ngaho usanga mu buryo
Okay, reka mbivuge nk'ahera muri Kenya, ama leta yahuye na HCL. Ugasanga ari yakora ibintu. Bimaze guhura corruption cyangwa se ruswa. Ruswa higanzamo kandi yewe nivuga ko idufasha inmavuga HCL. Hano muri kino gihugu zahuye na RAS. Bavuga commission ubu ngo yitwa DRS. DRS Department for Refugee Services. Department muri DRS sibyo ubu yahuye na RAS yari Refugee Affairs sibyo ni leta imwe. So UN kubavuga ko uyu munsi n'impunzi ziri muri Nairobi reka twibande hano kuko niho tuzi cyane impunzi kuva umunsi zahuye HCL yahuye na leta ku impunzi right zabo zabaye bafoe cyangwa se uburenganzira bwabo bwahonyewe reka mbyite gutyo mu Kirundi. So wewe ufite CBO yita ku mpunzi se ko kimwe mutajya kubi expose imbere ariko mbere yuko turebe uruhare rwanyu nka CBOs niki gituma UN kuri ubu ngubu aya makosa yose ibyakogwaga byoroshe mbere kuri ubu byabaye ibibazo guhera uhere mu zangombwa ibyo buryo bwose nitumara noneho tuze gutanga ibitekerezo tubihuje twebwe nk'abatoya young generation ukundo turi bloke tudashobora gupashinga mu buryo runaka ngo tugere kujyo twifuza kubera izo ntegenke zage zigaragaramo. Urakoze cyane. Ntabwo nza hano kuvugira abaturage. Yego. Ntanubwo naje nza hano kuvugira ntanubwo nza kuvugira UN ko sindi umuvugizi wayo. HCL. UNHCR. Yego. Ura nabavuze UN nyine baba bafupishije. Ariko bakasiga gace k'inyuma. Ariko katureyo. Ariko kagize. Ariko ntanumwe nza kuvugira. Yego. Gusa ndatanga ibitekerezo zanje. Icyambere. Ntabwo nzi abakiza cyangwa se abasidaka kwibyo bintu byababayo. Yabana rimpuye nabo. No mubaza uburyo izo droits ziwe zabaye viole cyangwa se uburenganzira bwe bwa butubahirizwe. Yego. Reka nkubwire imwe kugira ngo itukomerezaho. Muri orodha cyangwa se kuri list y'ibizo twemerewe free of charge hariho passport ya refugee. Sibyo? Ako reka tuvuge kuri work permit. Work permit twemerewe kuyibona. Ariko hano no kuyibona ni ikibazo. Okay. Nimwe nokubereke. Work permit ntabwo itangwa na UNHCR. Ni nakubwiye ko ari department zikorana na UN. Okay, abantu bagomba gutandukanya uburyo ibintu bikorwa. Si muri DRS bikorerwa? Nibyo ntabwo ari DRS itanga ntuze. Ni leta. Niko kumbwira ati impunzi nishura umusoro. Ati ibyo ni DRS wenda niba kunyanyasa bagira bati. Icyo tukugo tugomba kwemera cyo. Nuko muri hariho HCL. Hakabaho na leta. Yego. Kubera iki kandi HCL ikorera muri leta. Donc yahawe nuvuga ko yahawe ikibanza na leta. Ariko abaturage babagomba kugendera ku mategeko ndetse n'amabwiriza agenga leta. Yego birashoboka ko haraho leta zidakora ibyo zishinzwe. Kandi si kuri impunzi gusa. Turabona abanyagihugu hano bararamika. Bavuga ngo ati leta nibi. Urumva noneho wowe uri umugeni ukiwa mugeni uri umushitsi. Birashoboka ko cyane wahura nizo consequences. Icyo ni icyambere. Icya kabiri. Hari ibyo umuntu yemererwa ariko nabyo nawe hari ibyo ugomba gusaka nubwo umufano wa rutaza ati abantu babana nka work permit si cyane ntabwo ndibuze kwivuga ko ntago nzi ibyayo cyane reka ndavuga nka KRA kugira ngo ubone KRA wenda ube wa uzi kituma ukora ibintu byinshi. KRA ni Kenya Revenue Authority ni nomero cyangwa se ni PIN ugira ituma ubasha kuba wasora ni buri umuntu ukora. Work permit kuko nje sinda saba akazi hano muri Kenya basabe work permit none wenda mbe nakurikirana icyo bisaba kugira ngo mbe nabone work permit wenda ngo ngwe nkubwira ati mbona bipfira ha ikibazo kiraha bigenda gutya na gutya na gutya ariko icyo nzi cyo wenda nka KRA ubundi umuntu wese ukora nje nabina kubwira ati hari leta itubahiriza inshingano zayo ariko nanone ntituvuge ngo turabishira kuri HCL kuko HCL nayo ikora ubuvugizi nimba hari byo HCL iyo ni nk'umuntu navuga ko ari nk'umuntu ureberera inyungu za zimpunzi ariko
ntabwo ariko yabaga ariyo yatangaga ikamubwira ati ngo ino nimutwe tuguha n'izi dokumenti, hari ibyangombwa byinshi bigomba gutangwa na leta. So iyo rero tutabitahawe na leta, icya mbere tugomba kubreminga utari muri iyo gahunda yo kubidu hago tugomba kureba ngo se ni kwereke leta itabitanga. Yego leta bishobora kuba barimo sinese nabyita uburanga ntabyita kugenda pole pole. Icya kabiri hari n'abantu benshi batakora bacika intege. Uzamenye ko uri gushaka ikintu kandi utari kugishakira iwanyu, uzumenya ko ugomba kugira effort iri double kuruta umuntu uri kugishaka ari iwawe. Kubera iki? Kubera ko nkunda kubwira n'abari hano iwabo hari ibyo bazabarekaramo. Iyo umwana ari iwabo akarekaramo ikintu, nawe ukabura ukirekarama, wowe ugakwiriye gusaba gukora mu buryo buri double cyangwa se bunarenzeho. So nkumva ko hari abantu bibwira ko bagomba kwibona nyine mu buryo bworoshye, akumva ko niba ngikeneye umunsi biragi, ariko ikintu cyose washizeho wahatirije uzanga bikunduza kibona. Ndabizi biba bigoye ariko biba bishoboka. So none CBOs mufite muhagarariye, yego, izo zikorana gute n'iyi mishinga ipatenaringa na HCR? So gupatena ibyo navuze rero ati buri organization yose bifite impamvu yatangiye ibyikora, objective cyangwa se intego yiyemeje na vision na mission itandukanye. Gusa hari amushobora kugira mugahurira muri wenda haramuhuje nka objective muka mwahurizamo programme muga partneringa cyangwa se mugakorana iyo kico kintu, wenda swatu yungu yakagwa amafaranga wuga ugashira mu bikorwa ico giye murakoranye. So niho ama organization agiye atandukanye apartneringa cyangwa se akorana partnership ndake kwari nko gukorana mu gihe runaka. Nabwo ni igihe kiba kiri determine niba ari umwaka, nimba ari amezi, niba ari imyaka ingahe biya bihari, nyuma yaho mugakomeza. Ikindi buri organization ibifite umurongo wayo, hari nka organization zishinzwe gusa gukora ibyo bita advocacy, ubuvugizi. Niba nko kuvugira ati abantu hano kubona work permit ni ikibazo, baho bagihoza bakavuga ati ntabwo twumva impamvu kubona work permit bigoye kumpunzi. Kubera iki? Wenda abandi bakavuga ati ntabwo twari tubizi, turumva nka president aje nkana akavuga ati ayo makuru nibwo ngiyumva, ariko reka mbikurikirane. Hari abantu nyine mu nzego gazeti zikoranwa abamarayika, ntizikoranwa n'abantu bakiriye Yesu, tuvuge ngo barakijwe cyane. Hari gusanga umuntu umwe gusa ugasanga yafunze niwe, kandi abandi bose ari bazima bameze neza bari tayari gutanga serivisi mu buryo bwiza, ariko ugasanga ari nk'ahantu ibintu biza bipfira. So nkavuga ngo hari abashinzwe gukora advocacy cyangwa se ubuvugizi kugira ngo barebe ko iyo mbogamizi wenda yo garagara byabana ngombwa ikavaho, kugira ngo abantu babone ibyo nyine light zawe cyangwa se uburenganzira bwawe wemere. So ibyo birakorwa, hari ama organization abikora. So impamvu nkatwe ntavuga nkatwe borotopa, twebwe objective zacu zo ni ukwempowering abantu. Advocacy woyikora nyine wagiye nk'ahantu, ariko si ntabwo ari priorite yacu muri programme dukora. Twe watubaza ngo se none kuniki ko mudafasha. Ikindi hari n'abantu buri ushaka gufasha, ushaka gufashwa uramubona, kuko ushaka gufashwa arasohoka arabushaka ukamufasha. Ariko hari umuntu ushobora kuvuga ikintu ataranaja naho tuzi ko hari abantu benshi bazavuga amakuru adafite na gihamya cyangwa atigeze iwe ataguhera agataguha temoignage iri personnel. So akenshi ugasanga n'abantu bavuga amakuru atariyo, cyangwa ugasanga abantu bafite amakuru atariyo, baba bakeneye amakuru y'ikintu ikintu kigomba kugenda. Ikindi nanone mbona ko hatari habaho imbaraga zihagije kugira ngo impunzi zibashe guhabwa amakuru. Bazamenya ngo nushaka kwivuza dore ugomba kugira NHIF, ugomba kugira izirizo procedure ugomba gukurikiza. So ntitwumve ko natwe tugomba kunyura inzira bigi. So hagiye harimo elements zigiye zitandukanye zituma abantu batabasha ku accessinga izo amategeko cyangwa se za light zawe bwa uburenganzira bwabo ubemerera. Hagiye harimo impamvu zigiye zitandukanye. Njyewe rero nza nkunda kuvuga ngo iyaba nari mbonye umuntu wenda wasumburiwe donc wahuye n'ingorane zigiye zitandukanye kubona icyo kintu, hari ahantu hatoya gusoma umubwira ati wagerageje gutya, wenda yabigeragaza akavuga ati oya, kuko mu buzima turimo ibibazo bizahoraho. Icy'ingenzi si ukuvuga ngo ibibazo n'ibi n'ibi n'ibi, icy'ingenzi ni ukuvuga ngo ikibazo kiri aha ninyura hano nkabona ikibazo kitari ko gikemuka, ubwo caba kimeze cyose nkabona ntikiri ko gikemuka. Ese ndamange nza mbwira abantu ngo hano ntibikunda, uzi ko ari abantu baza bananirwa gukora ikintu kubera ko bazi ngo bagenzi babo cabananiye. Wowe warananiye kugera ku kintu, ntibivuze ko nanje namandeka ngo gukora ko sultani, wowe uri sultani, njende mu 7 njye nshobora kugikora nka
akagera wenda nkazabinzira ibwira abantu ati kirashoboka ariko ari abantu bazamavuga ngo ikintu surutani yananiwe ngo kindukana akatabonye kera ba ivyo bakarabije ntibagifite induzo so harimo impamvu zigizitandukanye navuga ko zituma abantu batabasha kugera kubyo bifuza cyangwa babibone utuntu tumwe two kureke bisha cyangwa se ko gukosora ko gushiramo eforo ko just kutagira intuzo kuvuga ati nabishaka uyu munsi wende umunsi ndibikunza ari kejo nuwongera ukabigerageza uzabibona ikintu kamenye nyine kutari utari umwenegiye abantu bose nta iyo umuntu atari iwabo biba bigoye ariko biba bishoboka ko wagera ku buzo ushaka niyo mpamvu navuze ngo it's still possible ko wagera ku nzozi zawe nubwo waba hari imbogamizi imeze gute ushobora kugera ku nzozi zawe shavara konzaza birashoboka baravuga ngo ingenzi ntigira ihembe nibyo bavugaga ko ingenzi nyine ari bari ingenzi mwazanye mwabonye abantu badafite hope bari hopeless aho abantu bize mu university atandukanye baza bakavuga ngo enough is enough nuko niba narasomye gwararangiye ubwo hasigaye ngiye kujya muri fucking job ugasanga buryo bwongo yose tabukoresha nibyo twize biratugenda wewe uva muri mugengo ugana inzira yo kuja gukora CBO gufasha cyangwa se organization izafasha benshi mu buryo runaka bwo kwigira ubwo wifuzaga ko urubyiruko rwigira yego thank you so much hanyuma reka nkubaze self reliance niko kwigira muri ijambo ryiza yego muri ko kwigira Borto pra mu myaka umaze uretse abo umaze gufasha wewe niki ni experience byagusigajemo cyangwa se wizemo kujya ku urumva ura interactinga n'abandi urahura n'abandi n'abandi n'izindi nyenyeri za rubanda muri sector zitandukanye cyangwa se muri community zitandukanye ugahura n'abasudani ugahura n'abasomali uko interactinga n'abandi imzini munzi ziri hano mufite ama base ama organization ikorera impunzi cyangwa se mukorera impunzi muri rusange mwe mushize inyungu za benshi imbere harukuntu muhura harabo mukorana manama kwanza wewe mbere yuko burya mbere yuko tugira abandi tugomba kwigira kandi mbere yuko twigisha abandi twebwe fast niki wewe byagusizemo nka experience ndetse n'icyo na inspiration wakuyemo ukumva stili wakomeza gufocusinga aho ngaho kugeza ubonye inyungu za benshi ati yawe uwumva uri in your place experience ya mbere navuga nakuyemo nuko iyo we interactinga n'abantu benshi bagiye batandukanye ihura ihura we interactinga cyangwa se uganira n'abantu benshi bagiye batandukanye bituma urushaho kwaguka kugira imitekerereze yagutse ukugira imitekerereze yagutse niko utekereza nyine ibintu byagutse so ikindi nakuyemo nuko umuntu wese ugomba gufata ubuzima uko buri hari umuntu uvuga ngo ntamira imihari iyi ni imvugo y'abantu benshi ntatuzi ntamira uzi uvuga ngo ntakazi ufite tukavuga ngo ntamira imihari imirimo irahari wowe vuga wewe n'ubundi njye n'umuzima usanzwe sinzi kujeneralize sinkunda kujeneralize uri muhamagare akajobu runaka uri muhembe ariko akagasuzugura kavuga ngo njewe kare impamvu zigiye zitandukanye ukibaza ngo uyu muntu aravuga nta mirimo ihari cyangwa ahubwo iwe ntashaka akazi afite iwe afite bazafite bafite mu kinyamurenge kujonjura iwe afite iyo akora niyo atakora ariko yaje hanze akaba arivuga cyane ngo nta mirimo ngo ndake icambere bituma umuntu icyo nize uko umuntu wese agomba kuba ubuzima bwe mu gihe harimo kandi akabuba ntushaka kuba ubuzima bw'umuntu uhembwa 150 wo tabasha kubona 300 hasoringa nk'umuntu ushaka hano harimo abahasara benshi ubone 300 ariko ugende ushaka kugera kuri wa wundi uhembwa 100,200 uzagera kuri iyo standard icyo ni kintu cya mbere nize kuba ubuzima bwawe ntiwishushanye cya kabiri iyo uhura n'abantu bagiye batandukanye bira genda waguka so uriga ugasanga ufite imitekerereze itandukanye ugasanga ukora ibintu mu buryo butandukanye no mu buryo abantu ye batakumva ikindi naje gusanga umuntu wese naho aho wiri don't get limit wih naho ngo uzuge ntiworenga aho limit washize cyangwa aho wavuze ngo utorenga tuwarenga nimba uvuze ngo anga uzagera birabishoboka kuzahagera ariko ivuze ngo sinorenga naho nyine nuvuga ngo niwe ufite aho ugomba kugera niwe uzuhashora umusitari so bigaragaza ko abantu benshi
babayeho ubuzima bo bishiriyo nimba nimba bivuze neza babayeho ubuzima bo bishiriyo ikindi nakuyemo nuko abantu benshi babayeho ubuzima butari ubwabo why ubuzima butari ubwabo nibyo ngiye gusobanura azavuga ngo yewe kanaka wajino takaza wenda wari nk'umuhanga ku masomo twiga hamwe waza gufata cyane nk'amanota yagufata none yageze ino rewe ubuzima akora kera kama kwensifira muri yo Scottiri negative ukamwumva nawe nawe wewe wenda wagazuba kuwa 20 mwidarasa ukamuvuga ati jewe ahanje rako nimba kanaka ntituzi ko umuntu wese mu gice wafite opportunity n'amahirwe yimwe so ikindi hari abantu bahanga gukora ibintu kukwera ngo kanaka aravuga gute ngo kanaka aravuga gute kandi isi abantu yose habe n'uwo mwavutse mwavutse ihasha ryawe mwavuye mu ndimwe munavukira rimwe ariko muri abantu bari batandukanye niyo mpamvu ushobora kugira inzozi ihasha ryawe rikagira izitandukanye si ngombwa ngo abayumve ibyo icyo nico kintu ngiye mpagana roja abantu benshi rero baza batinya gukora ibintu ngo donc ntibari isobanukirwa so ibyo ni ibintu bigera muri bine nuvuga gukora aka kazi nkora gufasha abantu binagiye mvuga ati izi point enye byatumye none ndushaho kuzigazura muri njewe no kuzihagaciro navuga ko ari experience nakuye muri imyaka umuntu agomba kuba ubuzima bwiwe umuntu agomba kubaho niyo kanaka yotsindwa wowe ugomba gutsinda aho ugomba ku ugomba ku iyo uganira n'abantu batandukanye nkuko wavuza abantu duhura rwose bagiye batandukanye wiga kumva ibyo bakora nabikagufasha so ikindi no kuba ubuzima ni wowe awacoye kutorenga naho nyine ariko ushatse gucora ukigeza hejuru uhacora kandi ukanahaga uko kwagura imbibi zo kwa kwagura imbibi thank you Museve iyo ubwiye umuntu ngo vayo nkwerekere kwigira yareba nawe ukabona utarigira kubera ko wowe urababwira ibidafite bifatika ahubwo babwira main picture iri muri wewe ariyo ya vision abantu byo bagufata gute icya mbere ntawe nzamubwira ngo naze mufashe ahubwo nje mfashe umuntu wanganye abona ko hari ico nje numufasha kugira ngo agira hagera umuntu utaramenya ko muri wewe haba ngubufasha ico ni icya mbere utarabimenya ntanubwo ntiyofashwa ntiyosayidika nubwo ngo zosayidika wamenye ko ari cyo je numufasha utarabimenya abagumye yicaye yiturize kugeza igihe azohishurirwa nimba azohishurirwa nimba hari umuzomuhwitura akamubwira ati nyamara uyu muntu hari ibintu yo gufashwa gera induze sinzi uburyo bwose buzanyuramo kugira ngo abimenye ariko nje nta muntu nabwira umuntu namufasha hari umuntu ambaje abantu wafashije ngo ubona barageze ku byo wifuza ko bagera ndabwira nje nta muntu nigeze mfasha nifuza ko agera ahubwo nje nza mfasha umuntu ufite ashaka kugera je nkamuha nkingike kumutunganyiriza nuko kumungerera nkihamba imufasha kugira ngo agere kuri iyo nduzi cyangwa push intoyi ariko nta muntu nabwira ngo ngurano ngo ugomba kugera kuri ibi nibi icyo nakora gusa nakwereka uburyo ufite ubushobozi bwatuma ugera ku bintu runaka bikomeye ufite ubushobozi ariko ni it's up to you koko ko ubushobozi ubufite ngiye gusobanura muri generale hari ibintu umuntu ashobora kugeraho en generale umuntu ashobora kugeraho ariko ugomba kubyumvishamo so nkavuga ngo nta muntu nayi nabwira ngo aze mufashe kugera kuri ibintu ni umuntu ubona ko Museveni ibindi akora ibintu yashizeho nibidufasha akaza nkamufasha cyangwa se tukamufasha nka organization icya kabiri nko kwarubivuza ate se utarabimenya bigenze ute sinzi igihe azobimenyera azoza ariko munchamake buryo umuntu ufashwa numenya ko nyina keneye ubufasha ikindi ntabwo nje mvuze ngo mfashe abantu nabo baramfasha so Nairobi ni kusaidi yana ntine yagira uzoza ntazamenye ko yaje kumfasha n'urugero sambwira ati nje natangiye organization ntagufite organization utayizoje kuko udafite ubufasha se wavuga ngo uzufasha ugahaguruka Paul yaravuze ngo nubwo batubona ko dukenye ngo ariko dutangishije benshi nuko hari ndarumva iyo umuntu atenze mu masengesho agira ngo ace umugani hakaze igipande byose biremewe bipfa kuba gusa bifite isomo biri gusiga kandi nyine warubivuze kuri iryo jambo ate se iyo umuntu akubona ngo uramufasha ariko akabona aho utarasayidika biterwa n'icyo yita gusayidika biterwa n'indorerwamo yakoresheje ariko ubundi ibintu byinshi hanyuma ndashaka ngo iyi message tuyerekeze muri pursa imwe muri bene wacu cyangwa se muri community yacu
ivuga ngo hari abantu bafite inzozi ugasanga umuntu afite imyaka 40 narashaka kuzaba Air Force muri Amerika munamwese akavuga ati ndashaka kuzaba uyu ariko arashaka kuzaba uwo nguwo nyuma yo kugera Australia nyuma yo gushika Canada nyuma yo gushika kandi tazigeze azohashike ntanazi mugabo kwazanagerayo so ubwo impamvu nshaka ko aho ngaho turi bo atanga wewe biroroshe kuvuga iyo message kuko already you have tried yourself urashiramwe imbaraga zawe urakora uyu munsi at least ufite impamvu zatuma uvuga ngo sinkibitaye urugendo maze nk'imyaka 8 wewe guhaguruka uri muri Africa uri especially muri Kenya aho buzima butoroshe ari kugahaguruka ngo muri kire benshi already iyo ni lesson icyo ni somo wakwigisha none ndashaka ngo twerekeze message kuri bano bantu bumva ko batazakorera hano kandi bakaba nanone batari kwitegurira muri abo bifuza kuzabaho urashaka kuzitwa professor uri hano ufite gatandatu wahunganye nta n'icongereza ushaka kongera so babandi wigeze bavuga aho babandi bashaka kuzaba babandi after get nyuma yo kubona ubundi bwene gihugu nangu cyangwa se n'izindi citizenship zitandukanye asaba ngabo twababwira iki kuko ubu ngubu twamaze gushika muri mission yawe ya young generation youth cyangwa se gwa rubyiruko turi kugira ngo urwarika ayo rwarwarika urwarika ariko iwacu ni kindi ni byatsi oya twavuze urwarika rw'i Burundi urwaruka n'urwaruka urwaruka abarundi bambabarire ariko kundi kirundi ariko bambabarire so, nimba na noneho tuhakore nk'abantu bashaka ko izo mpenduka muri Amerika higeze kuza slogan ivuga ngo the change we need mpenduka twifuza zizigana na Barack Obama za mpinduka twifuza z'ejo hazaza burya ngurinda kuzahana abakuru ngo yigisha abato noneho ubwo uri muri mission yawe nk'umuntu ushaka kurema urubyiruko ngo gwigire ngenera ubutumwa kuri aba bantu uko niyo migani uciye cyangwa ijo bivuze byonyine ni niso kubera ko hari abantu benshi babayeho ndoto bandia mbwiswa ariyo bazo kiri bandia ninkaho imundo indo ibi inzozi gusa ziri mucuka zidafizitari tangible tangible zidafatika zidafatika udashobora kuko iyi muntu avuga ikintu hari uburyo ushobora kugevera ukavuga ati uyu muntu ikintu ariko avuga yego kirafatika cyase gifite possibility ko gishobora kuba realize kifaransa ko cyabaye cinshi so niyo mpamvu rero iyo umuntu ushaka kuba akavuga ngo njenza nzabikinga kinarageza azamenya ko hari possibilities zibiri ushobora kuzagera ushaka kuzagera ukabona kubica ushaka kubaco birashoboka ni 50% kuko uzanagerayo ntibibe ngo kubishaka none ubu naba nkibaye so bazavuga abantu zabaravuze ngo the future is now mu ijambo rimwe no babwira ico ushaka kuzabaco nutangira none yego tabwo ari nyuma y'imyaka 5 ko nyuma y'imyaka 5 ahubwo tuba tugomba kubona uri gusa n'ico wagaze utubwira ariko amenshi nyine bategereje ngo cyaba ningeririye nzagereye icyo mugani wawe uzi kuzajayo none nagerayo hari na challenge mugaho nibyo nyine nkubwira so bagomba kuba kera uri mu bana 5 uzoshika so nyine bya bindi bagomba ku inzo ibintu byose bazaba bita smart ijambo ryitwa smart is isobanura smart animo byo bita measurable s nibage ko nivuga specific measurable attainable so umuntu uri smart uvuga ibintu ukabona ko ari smart ni umuntu ufite inzozi ariko ushora kumezira muri amajambo specific m ikavuga measurable ni kintu ubona kigupima ukabona ko kizashoboka a ni attainable cyangwa se achievable R ni realistic T ni time ikintu bo ikintu uri kuvuga uzakora kubise ni gihe uri kubona ufite kurana muri mu gihe bizashoboka akanze gufashe ni S ni specific measurable achievable relevant and time bound time bound so umuntu wese utekereza inka inka cyo gipima yagakwiriye kuba pimisha izo ndonzo zafite gushobora kuzavuga ngo nzatera imbere ningera muri Amerika ariko ibyo bintu ugomba kugipima kigomba kugufasha gupima si ibintu ndi kuvuga birere realistic
ese ibintu biri specific kuba specific nugera muri America se warakoze iki ushobora so hari ibintu byinshi icyo nashatse kuvuga mu ijambo rimwe hari abantu baviva inzozi ziri bandi kuba mu nzozi zitarizo zidafitaho zishingi ziri mucuka gusa ningo umuntu ubwira ati nzubake no kubaka inzubake porote kuvuga bazavuga ngo wish ari cyo bita wish akaba nibyo bita hari ikintu nyibukije hari umuntu yigeze kuvuga mu materaniro aravuga ngo iyo ngo agira ngo hope afite ibyiringiro ko ngo hari umunyakenya ngo uzomugaba iri prote hano muri Kenya sinamugaya ariko I can explain more yagomba gusobanura bizogenda gute iyo ari gupima iyo ari kubona iyo igicyo gishoro azabona bizogenda gute kuko ho ninde utagira hope turabona umuntu ushobora kuvuga ngo ukumva ake inzu abonye prote no akavati prote iyo byanze prote aka bani bangwa za makuru ngo i prote inzu wakangiye ariko niko akwa ngo niba ngo kwizera kutagira imirimo ngo kuba gupfa abayizera ko zabigeraho yego ariko niba ntacu uri gukora iyo imana yako hayina hari nikindi muri ya nta muntu utifuza gutora amafaranga ariko mbere ko yifuza kuyatora wibuke wayataye kwaza mbere ese yataye azayishima nuko mwa nimba wifuza gutora igihumbi cy'amadolari tekereza wabitaye hari abantu bazo nuko mwa ngurose wataye igihumbi cy'idolari usumera gute wo babara ntacabaye ari kwa mfana urumva so ni byiza ngo so ni byiza ko kuvuga no kugira umuntu wese yemereye kuvuga icyo ashaka no gutekereza uko ashaka no kugira n'ubwegaza bw'umuntu ariko kubigeraho ibyo watekereje ibyo wavuze ibyo kubigeraho it's a cost bisaba ikiguzi hari filime y'abafaransa umubyeyi yabwira ko umwana ngo ntibakakubeshe kudashoboye umuntu nakubwira kudashoboye uzamubwire kushoboye nurangiza uzabikore bizakunda azundi umuntu abwira undi ngo ntashoboye gute ko ntaba muri wowe se wakuremye ngo wenda ngo abe yaragupimiye capacity y'ibyo ushoboye n'ibyo udashoboye wenda ibyo udashoboye abantu bazavuga ngo people are able differently abantu bafite ubushobozi butandukanye nge nshobora kunaniga amahesabu nagera muri geography wowe ugasigara nje nkaje imbere abantu bafite ubushobozi wowe ushobora kuba wagaze uba wakwanza ku masomo twaza mu buzima busanzwe ugasanga mimi commissionaire ni komisiyo roka ugasanga mimi kwagira mu buzima wewe uko kazureba nka ko kundi bakunda gutanga umufano ngo nkimbwire kureba television ariko ku masomo naje twaza tugenda nyaga sanki ngiri kureba iki so abantu bafite ubushobozi butandukanye inamba muri ku masomo ngakera bagaza usanga umwana ngo yabaye wa nyuma ngakera bagaza azana amabiza bete zanditse ngo wa mbere wa kabiri wa gatatu wabaye wa mwisho bagaza mwe ngo nigifunga gifunga mulango ngo baye gifunga muranga abavyeyi bakagira naho ubungubu zarashize kandi buri gihe hari ikintu kiza kiba mu gihe cacu yego ariko hari ikigihe cy'ubungubu ubu nta no wamenye wa nyuma nta no ntiba kizandika niba ari pass niba ntana bazabadubu no kuvuga ngo ni D nimba ari D mwese mwahushutse ariko mwahushutse gutandukana urumva ukuntu ibintu bize mu gihe runaka biza bitandukana n'ibyo mu gihe runaka yego umuntu wese afite ubushobozi ugufite butandukanye n'ubwo mfite buri wese gusa no kumenya ubushobozi bwiwe naho nico bushobasha gukora ukaproduza ibijanye n'ubushobozi bwa bwagu amen kandi twifuze kuba kugira ubushobozi bwa kanaka abenshi tuzaje ngo yo gusubiza niba arabaye kumunyamakuru w'icamamara ariko ngo wampa nanjye ngo umunyamutangaza makuru w'icamamara kandi wende wari kuzaba ngo kumuceza mpira muri parliament buri wese no kumenya kiwanja ciwe akagikenera mu thank you Ha, msevera ngushimira cyane turimo turagana ku musozo. Aha. Hari umunyabwenge wavuze ngo Imana ijya kuguha vision. Vision muri wewe? Provision. Icyo nendaga kuvuga ari ndukumve. Imana ngo igiye kuguha vision. Ngo ntago checkinga your bank account. Ngo checkinga your faith. Nanje nenge kongereje narivuze ngo Imana iguha vision. Ibera amaze gutanga na provision. Provision. Thank you. Kandi bisaba revelation. Bisaba kugira ngo ibi byombi bibashe gukonnect. So, none turimo turagana ku musozo ubu turi kuri chapter ya Arise and Shine. Haguruka. Urabagirane wowe ibyo utekereza nk'umusore cyangwa se young generation abari munsi yacu ubu gatwe turabagaba maze bari mu kigero nitovazava mu kigero tujye muko bagabo bakuru tube tugana mu basaza turabyina tuvamo okay turi muri haguruka urabagirane buri wese afite ikintu kimwe ku mutima ndashaka ngo ufashe kuko nyamwinshi dufungiye
muri prizo yitwa kutimenya. So byibuze muri one or two points ushobora gutanga ni gute umuntu yamenya yakwimenya uwo ari we hanyuma agahaguruka noneho akarabagirana. Ikintu cya mbere cyatu umuntu amenya uwo ari we ni naho ibintu byose bizingi no kwisobanukirwa cyangwa se kwimenya. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri kuba ubuzima bufite intego. Kuba mu buzima bufite intego. So nkuko warabaje ati niki umuntu yakora kugira ngo yimenye. Icyo kibazo kirakomeye. Ati niki umuntu yakora kugira ngo ahubwo nje niwo baza ngo se ahubwo umuntu utarimenya aba afite ikihe kibazo gituma atakwimenya. Ushobora kwimenya ariko wenda ntukoresha ubumenyi kuko tuba tuje ku masomo tukiga. Kwiga buriya ntacyo bimaze igihe cyose ibyo wamenye cyangwa se ubumenyi wakuye ku masomo igihe utaje ngo ubishire mu ngiro. Nta bintu bitandukanye ariko kuvuga ati niko umuntu yokora kugira ngo yimenye yisobanukirwe ni ikibazo gikomeye. Ahubwo nje nubaza ngo niki yakoze kugira ngo atabashe kwimenya ariko gusa ku rugero urabona umuntu ni umupolivali umuntu yakora byinshi nk'ubu nawe umupasiteri mwiza nawe umuloya mwiza nabiki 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 ariko muri byose hari icyo nkunda hari kimba ku mutima sibyo nge namugira inama turi gusangira ijambo kirya akunda kuruta ibindi kibyo azakora ntiyibuke n'inyungu buryo ukora icyo ukunda ntago wibuka inyungu vuba aho ngaho iyo ukora icyo ukunda urakora ukaruha ariko ntiwumva mu ruhaho gukumva kutabikora aribyo bikongerereye umutwaro kuri wowe. So umuntu ufite kirya akunda ari cyo ajamo noneho ahubwo dufashe mu bitekerezo hari umuntu utekereza akavuga ati ikintu it's a big dream kuri ubu ngubu sinayiterura ngo bikunde sibyo. So tugahora mu bwoba bwo gutangira mu mutima hari nkomanga ariko tugahora ku rugero ufite uri mutoya ufite dream yo kuzaba a pastor ariko uravuga ati gufungura itorero muri Kenya bisaba ibi dore none hano amasaha kizozo tuzatureba kumwisho kuruta kureba isafari itangira kugenda uwo ngo watekereje akabona biraremereye mufasha mu bitekerezo turimo tugana ku ibintu biza biremera iyo warebye kumwisho. Ariko iyo ufite ikintu ugakwemera gutanga isafari bibiri ziva ngo ugende uko imbaraga zawe zingana aho uzogera n'ibyo uzageraho nutekereza at the end you will not start. Isi ya none ntabwo ukora icyo ukunda uzukora igikenewe. Wavuze ngo icyo ukunda uragikora ngo nubwo woruha ariko ntuzavumva umuruho. Iyo ukora icyo ukunda ngo uraruha ariko ntabwo wumva umuruho nta muntu utazavumva umuruho ahubwo ukora icyo igikenewe. Ku rugero mbere bagaza bavuga ngo be hard working ubu ngubu barongeye ngo hard working and smart. Mbere bagaza bavuga ngo do what you love most ubu ngubu bongeyeho do what is needed kuko ikoze igikenewe ntanu hari igihe utongera no gukora ahubwo icyo kimwe warakoze gikicogoresha n'imyaka yawe yose kubera iki wazanye solution ushobora kuba udakunda wenda tuvuge ngeze nk'ahantu hantu kabona ko hari ikibazo wenda cy'amazi caguye abantu kandi nje si mu nzozi zanje singira ibitekerezo zo kuzaba pramba singira ibitekerezo zo kuzadandaza amazi amatendura yaro amatsindabiruta ariko kubera ko ngeze aho ngaho kabona ko hari ikibazo nimbo ndi umuntu utekereza ushobora gutekereza uburyo solution is uziko ari ikintu kimwe ushobora gutekereza kigahindura ubuzima bwa bwose. So nje nkavuga ni byiza gukora icyo ukunda kuko biroroha it easier but igitanga umusaruro cyane ni ugukora igikenewe. Ese woba ukunze ikiri needed igikenewe nyine nyine mbese ngakunda ikintu ariko kuba kinakenewe isho gye ni bizaba bindi bintu nakubwiye mbere bagaza avuga hard working umuntu kongeye na sema ko abantu bazarusha abantu bazatwara mu kokoteni oh yeah ko hard working niba bambe niyo bambe ako they are not smart ku ruhande rumwe ntabwo bari smart kuko bari smart bakoresha moteri uretse nibyo hari yo mafaranga baza bakoresha bashobora kuba kumenya ibyo bayapangira akaba ataka akazi ndagakora igihe runaka urumva ko kera byari bimwe nanjye icyo nongeyeho ntabwo navuze ko gukora icyo ukunda ari bibi navuze ngo ahubwo wongereho nicyo kindi bakore n'igikenewe ubwo noneho ugize amahirwe ugasanga icyo ukunda ni nacyo gikenewe ni amata aba yabyaye amavuta nuko so ni ukuvuga rero umuntu wese ikindi abantu bagomba kwirinda ni ukureba ikintu ku mwisho. Ese kubereka abantu bazareba ikintu ku mwisho bakabona kiraremereye ahubwo ntibabone umusaruro uzovamo bakabona
in a negative way bakakabona mu buryo buri negative ako sindabone nka wa muntu ngo watukoze ngo budandaza amahisa we budandaza mu mutwe ngo amare ya mahomba ngo amara avuga mutazatangira ubudandaza arambira ati nge na mu bitekerezo naranguye imodoka 10 hano kasarane araza ngo ziparika garage hari ari imodoka zigurishwa ataziparitse okaye afamwe zibiri ati mbona na homes bitambivamo But nibyo ni bibiri yaravuze ngo umuntu atekereza umutima we ni ko ari. Museve reka tugushimire. Tugushimiye on behalf of Kosenzero Kia Sultan ndetse na benshi ndangaje hano turabashimiye nka Bortopra ko ntambwe mugezeho icyo mumaze gukora n'icyo mwenda gukora n'icyo gifite agaciro cyane. Kuruta wewe Museveni Rugambwa umwana wa Mumarango. Tuguhaye a big congratulations. Asante. Hanyuma tuguhaye big up kubitegereza utanze. Hano muri Isaiah, Isaiah 63, chapter 1, 63, verse 1 ambere kuri 5. Niho havuga arise and shine. And shine. For your light has come and the glory of the Lord arises upon you. Sibyo. Sukura kinsomera cyangwa Oya hano iyo tuvuze nibari umuntu wese wumvise ijambo ryose ribari yigiye nawe ni jawe uko arushura kugira bakagira none nije wazuri somena gukurambira ngo wabe nawe uri kuri soma n'iri cyane n'iryatwe niyo mpamvu twebwe abantu bo hambere tujye tuvuga ngo ijambo ringanze nawe uri kuganza ako katuba so turi muri haguruka urabagirane bwose buri muntu wese ahantu ari muri sekta zitandukanye haguruka urabagirane ntago wavutse mu kintu gusagisane na accident cyangwa se n'impanuka ahubwo waje kugira ngo umare ubukene hano ku isi basolution ariyo kubwa impamvu uriho kubwa impamvu uba igisubizo kibiriho kandi iyo tubaye ibisubizo burya kitwa amafaranga kirizana wabivuzeho kare none tutagwe isari kusaro ntibikiri byo gushakisha si yakombe ibyo si byo gusenga ni tutagwa gusesa aho ntibisaba umwuka ni tudacogora gusarora byo umusaroro zaza abisi abo hanga nkaga twagiye muri bibiri abisi bazavuga ngo if you don't give up you will leap uzasarora cyacambere ngushimire ko bwo uyu mwanya thank you icya kabiri komeze mutere imbere nje ndakuvuze mwarume fika nakubwira ngo kuraje mwe nawe rya jambo ari kudusomera nawe ni iryawe komeze urabagirane cha gatatu kambira abantu badukurikirane mvuga ijambo ry'ikingereza rivuga ngo changed mind changed life yego hindura ibitekerezo uhindura ubuzima ibitekerezo bihindutse yeah n'ubuzima rya jambo nari mvuze ngo kumuntu atekereza ni kware n'utekereza ko nudandazi ugarangura imodoka 10 mu mutwe zibiri zigahomba nuko kunyine ni kuzuhura ariko nutekereza 10 ukazigurisha zose zikabona bakiriya ukabona ukatangira kugura kugira ntuze garage ibintu byose donc ukagira imodoka ahubwo uzutangira kuzigurisha no mu mahanga ukutekereje ukutekereza niko uri naho nturi kure naho so reka remba bwire ngo tugire imitekerezo ihindutse ibintu byose birashoboka ikindi your dreams are valid igihe cyose uko uhaye yego igihe cyose uriho inzozi ziba zigifite abantu bavuze ngo igihe cyose umuntu ariyo ngo bari umukandida w'ibyiza abantu urumvise iryo jambo so birashoboka ibintu byose bishoboka ariko umuntu natekereza muri buri negative nibyo zasa nta uzusarura ibyo atahinze ariko ibukana nyuma yo kuryamira uko abagabo gusiga trace gusiga legacy ibyo naryo tuzabivuga ngo hari abantu bazakwibukira n'iby'Imana izikwibukira hari n'abantu nagiye numva bavuga ngo ngwipfuye ngo abantu bazavuga ngo gupfa gusa gukenyuka si ugupfa ku myaka mito no kura amaso gupfa ugeje imyaka 40 urwenda icyo tuzokivugaho n'abantu bazavuga ngo ngushaka ujare ngo ngusiga ikihano masozi kaza mbabaza ati se konzi perezida w'igihugu canje yitwa Felix Antoine Tshisekedi Chilombo kuba muzi ntabana biwenze so ushobora gusiga nkuko waravuze ushobora kumenyekana ku kintu runaka legacy runaka cyo wenda tuzaza kubivugaho tuzabivugaho cyane wa turavuga ngo tereka dushimira abantu ariko ku muntu wese ufite inzozi amajambo reka noneho tureke kubivuga mu buryo bwo buri mu bitekerezo muri Bible hariho verses and verses zivuga ngo
do not fear, for I am with you. Tutinya ndikumwe nawe. Witinya ndikumwe nawe. So rero iyo ni imana yabivugaga. Apana ibindi nta ntumwa n'abantu. No, I am with you. Ntugire ikibazo we haguruka. So wa muntu ufite ikintu kinini ku mutima nahaguruka wa muntu ufite ubwoba witinya iri kumwe nawe. Arise and shine. Abongereza baravuze ngo try and fail, but don't fail to try. Yego. Gerageza unanigwe. Yego. Ariko vyibura ntu. Abandi nabo baravuze ngo again, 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 again. Wongera ugerageza, wongera ugerageza. Again, again, again. Abandi baravuze ngo failure. Chagi ubona watsinzwe. Kazava ngo failure kuri my definition. Mana ryiza gifite media nzizi itari corrupt. Ndetse ku buryo n'abandi twifuza kuzagira igihugu. Tuzakigira kitworoheye kuko imiryango izobayeho kuri generation nziza harabavuze ngo dusigisi ari nziza kuruta uko twayisanze cyane kandi n'umuri tugomba kuba mwisi ntiduhindure twebwe twagira gute tukayihindura nuko hasigaye ndakubwira nte Museveni rugambwa nuko burya iyo abavuga butumwa bahuye hari ukuntu bakurura yego hari ukuntu amavuta akora tuzongera duhure n'akagaruka usigaye warahuguye ariko tuzagitahide no buryo bwiza umwanya kubura kwayo nibigaragaza ko duhuze burya Mahatma Gandhi yaravuze ngo distraction nziza ngo ni travail abanyafrika benshi bo bazavuga ngo ngo kuja hanze ngo nti wakunda ngo kwerako ngo abantu baba bari busy cyane ntamenye ko baba busy cyane niko baba ariko bakora cyane niko bahaniga cyane ni na mpamvu bateye imbere ariko twe kubera ku mwanya wo munini tupfusha ubusa yego nazo bitumye duke na cyane kandi Afrika irakize Afrika irakize tuzabigarukaho mu gigano cy'ubutaha tuvuga ubwiza bw'iyo tuva yuko aho tuva niho heza kuruta iyo tujya kandi iryo jambo message ngiyo tuva heza kuruta niho heza kuruta iyo tujya kandi kindi uretse ko je ndi komuniza mbona ngo ndaho ndi ko ndi mseve Kenya si hame utahama sio kwenu kwa kupenda ama nisipende utahama kwa kupenda so icyo nanenda kuvuga twahoranye ibyifuzo yuko ndetse n'imvugo zivuga ko ibyiza biri imbere hari gihe twaba twarirukanse tukabisiga inyuma twagira imbere tugasanga vuga bihebura no kuvanga ibyiza tugomba kujana nabo guys kwitahura mureke twitahure dukore muri sector zitandukanye reka dushimira abadukurikiranye dushimira abagiye gukora subscribe ndetse please abantu bari mu karere ndabizi mudukurikira muri hatandukanye bari mu karere Bortopra cyangwa se M7 Rugambwa Eric afite umuhamagaro yo kwampa mpawaringe cyangwa se gufasha abantu mu kwigira mu buryo runaka yami navuga yamyugangiro ya indi dukoresha amaboko cyangwa vocational trainings yes ya indi yose arayo afashamo kandi ntabafasha ruko afite ibyamusaze ahubwo nuko umutima we ukize kuruta ibiri fatikable no ubwo niteje jambo abumva bo bikenera bazotugana for sure ndashira nimero yiwe hano byibuze kandi kindi nawe wumvishije ko harakano keza please your support irakenewe mu buryo erega niyo uvuze ngo komera urumugabo cyangwa ha ariko bazarenzeho wo kohereza navuze ngo ni keza ariko bazorenzeho we wasavuze uko naje na inongeje erega ako buryo ruhara ntago rupfa guturika gutyo ruhera ruhara ndirufa kuza gusa oya haraho ruhera utangira rupfura gahoro gahoro so guys reka tubashimire M7 thank you so much kandi tuzumve hejuru haya haya go haya iyo ni lazim go haya go haya ibyo sivyo gusenga tubikira ibyo gusenga uko imana aho imana ibyimana yatugeneye tugire hano mwisi ntabwo tugomba kuzagera kuko bibira yaravuze ngo Petra iki gitaro yivuze ko kigoye ngo se twe twagukurikiye tuzabone iki ngo se ingo kuvuga ngo se what no, is benefit yeah yeah none twasize byose nasize buri ya mubariraga ibyo yasize twe tuzabone iki uzukuntu yasubijwe yababwiye gute yaramubwiye ngo mukiri hano kwisi ah 100 pa mukiri hano ariko abantu benshi zambona bafokasinga mu ijuru bakurikiye rya jambo rya kabiri ngo kandi muzabona ubwami bw'Imana twebwe turi twashize focus ko tuzabona ubwami bw'Imana ariko hari abandi ariko hano ku isi aho ni sawa hari nabandi bakurikiye mushaka ubwami bw'Imana ibindi will be added nogiranuka ayo nama jambo biratandukanye tuzayavugaho ega ni jambo ry'Imana tworivuga kuko twemera Imana Imana niyo nkuru Imana niyo duhaye ariko byose we have to work Imana niyo duhaye vision. Yeah. Imana yataze provision. Yeye bahamagaye. Imana ni nayo iziduha revelation. Kugira ihishurirwa. Ihishurirwa. Ihishurirwa ni ikintu gikomeye cyane. Ihishurirwa si ryo mwiganiza. No kwisobanura kiriho bisa ihishurirwa. Ihishurirwa rivuze mu bayobozi. Mu gihugu kigana hafi. Ihishurirwa ni ikintu gikomeye. Yeah. Burya abantu bakenye abantu babo buzima buri miserable.
akintu gusaba bura ni ishuri kandi utanga ishurirwa ninde ni data ni data kandi nawe yaravuze ngo munsabe musabe muzahabwa Matayo 7 musabe muzahabwa noneho mushake ngo ni musabe ndi muhabwe ngo mushake it's the next level yeah iri jambo ndi mukunda mushake muzabona yego ngo ni mushaka ndi mubona knock knock no go and knock abogeza rwa ngo mukomange knock ahanga yaje asize kuvuga ati ngo kuvuga ati man narasabye ndwamba ndashaka se ndi kuvuga ati by fire by force kwa nguvu cha nguvu ngomba kukubona akiryo jambo niryo iryo jambo rinakomeje so ni step by step step by step mushake abantu benshi bagarukiye gusa kuri mushake batabonye bagarukira bamaba bumva ko bashitse mushake muzahabwa yego musabe muzahabwa mushake muzabona haravuga ngo ask you will be given and it will be given to you seek seek and you will be found sibyo hanyuma kanyuma knock and the door will be opened to you ni nzego zitatu harabakwamye ku rwego rwa mbere bahagera abantu re baza babona tubizanye mu buzima busanzwe umuntu ugera ku kintu ni umuntu waranoki warageze ku level ku knocking yarashatse yarasabye tibizakunda arahaguruka arashaka none nyuma yo gushaka ubwo yagize ahubwo se ariko no kumenya uko manga nabyo n'indi ntamba kwanzu banze ko none uzoje uko manga ku muryango gusa banze umenye icyo uri gushaka uzamenya okay rushaka tuye kuvuga uko manga ku muryango ari cyo bisoba mureke ducukiriza hanga hanya akagaruka tuzakora byinshi cyane Museveni our guest ariko icyo dusaba our recommendation is muri kwa guhoga kose please ntukaje kure ya mike kubu ngo abantu bose uraborto plative muri munsi ushobusanga amaze nk'ukwezi ntanduze ngora gusa njewe nkora itangaza makuru mu rwego rwo ku inspiring no guha message ariko ntabwo ndikora ya nige nko n'ikintu nkora mbonyo uburyo akaga none hari igi umwanya mu byukuri sikwa kupenda kwa kwe kuri Sultan turavuze ngo ni wabona kanya uzazo dusura abujye baravuga ngo nta wakwatsa itabaza ngo ari twikira itonga indonga so iyo yako kantu ahubwo ngo rikomba gushirwa ku munara aho muri kirabe so uyu niwe munara dufite please nuzajya ubona umwanya uzajya usimbuka tuganire na rubanda reka tubashimire dushimire abadukurikiranye ntiyaganiro kiryoshye kandi kiza tugomba kuganira tugomba kweshanja cyangwa se tukaganira tugasangira ijambo kuri Mike nitwa Kega njewe na Eric Museveni Rugambwa umwana w'umarango Imana ibahe umugisha shalom shalom inshallah.